Abantu basigaye nogosha mu minsi 2 ukongera ukagaba ibintu zabikizwa n'ikira. Seri, seri, waje nkakwereka akantu mfasha birumwe. Nagace se kandi wifasha n'ubu. Birumwe. Nanjye nakugorewe. Ashaka kunyogosha hano inyuma, ntabwo nabasha kuhagera, ntabwo nakwireba keretse kunshongera. Ngongere ni Kunyogosha hano inyuma, mfasha Ngo? Niza nkogoshe ni amafaranga nkogoshe. Y'iki? None ndakogoshera ubuntu. Yego, agira umukande. Iyo bire. Iyo bakwita nde? Banyita nde? Eh. Ribuka icyo twasezeranye. Ngo iki? None urabona nzabona amafaranga ahe? Twasezeranye uzangura nkatunga, none nintakora ngo mbone amafaranga yanjye ku ruhande se bizajya bigenda gute? Ese ubwo uri umufasha, uri Ariko ni wowe umucuruzi? wabizanye, iyo utaza kwemera, iyo utaza kugera kuri mpa amafaranga kandi ikindi Ajya nangahe? Wibuka ko ndimo n'ideni ry'ubushize, ntabwo wanyishyuye, wambwiye ngo urayampa ndategereza ndaheba. Rero kugira ngo mbikore uranyishyura y'ubu. Angahe? Ni bibiri byonyine, 1000 cy'uyu munsi n'icy'ubushize. Tondezi, hari tondezi ufite? Ba ntayifite se bivuze Hari igitambaro basize no kunyambika? Sinjya kukogosha se? Hmm? Sinjya kugushiraho amaboko yanjye nkogosha? Okay, nta kibazo. Mbwira nimero, ntawe ukishyura kuri, mbwira nimero. Eh, nabyo ubu by'ubu nyishyura. Shyiramo nimero, shyiramo nimero. Ubwo ni bibiri unyishyura. Nta kibazo. Ego mana yanjye! Kirashyiramo kindi kandi unyereke mesaje umuzane none se. Mabuja nishyuye. Yishyure, ugomba kuyishyura, si ureba se kare kose erega uba wanze kunyishyura kandi urabizi amasezerano twagiranye. Ego. Si uyazi? Yewe. Nganyereka aho noneho nakogosha. Ni hano inyuma, ndashaka ko unitendera hano inyuma neza, ugakuraho utundi tuntu tw'iruhande. Umusatsi wo hejuru wo ndabona Nta bikiri. kibazo. Nase ubundi urabona ntari narakogoshe neza? Yego pe. Ngomba kwishyura kamere hano, dore nkita hano banabakoze. Bira hejuru, hejuru nawe. Nawe bumera vuba, ejo bundi si ubwo nakogoshaga, none ndebera bwongeye bwagarutse, ariko ntacyo ntibujye buza mbone ko mwibonera amafaranga nawe. Yewe. Reka ahandi hano. Se ko nabonye abantu benshi hariya ku muhanda kwa Kamana habaye? Eh, Hano wa wundi utuye hano hepfo. Babonye ryanyu? Umwanya ngaruka n'ejo. Bari bari mu Ejo biki nijoro se? ndi gutaha nabwo nabonye nyumva kumi n'abandi bayobozi bahuzwa hari habaye, ariko ubushize sinumva ngo bararwanaga umugabo n'umugore. Aya nibo bahora bongeye nanone. Ya, ngo bahondanye kabisa, ariko simbizi neza. Uzabaze uriya mugore inshuti yawe wumve. Ubu sinabihakana, birirwa batongana, birirwa barwana, wagira ngo sinzi. Se bapfa iki? Ndabizi se, usanga ari byo baba batumvikanye. Muba n'ingo z'iki Si gihe ibyo zose ni sawa. Ntabwo ari zose, ahubwo biterwa n'imyumvikanire y'abantu. Hari icyo unshinza se? Bo bumvikana bate se mama? Erega umugore n'umugabo hari ukuntu bagomba kumvikana, n'ibyo bapfa nibo baba babizi, no kubikemura biba biri hagati yabo. Twe harya dufite Niho rero. Twe dufite Ariko byose ni wowe. Iki? Ni wowe. Dufite? Wowe wagiye nta kintu dupfa. Eh. Ariko niba ari serivisi mukora ugomba kunyishyura. Eh. Rero Nanjye n'abariya nyigukoreye, nanjye nyigukoreye. Ariko amakosa asangiye wowe Oya. se. Njyewe nyigukoreye. Mwiyihe se? Eh? Nkiyihe? Iyi. Si ukora ayo mafaranga ukayabika ku mufuka wawe, nanjye rero ngomba gukorera yanjye nyabika ku Hari ubwo mufuka nteka wanjye. isafuriya yanjye njyenyine se? None se iyo ubihashye si njye mbiteka? Ah. Yego, reka mbyemere kubizana, njye se amafaranga yanjye nta kintu amara mu rugo. Harya akora iki? Akora iki? Ubwo nirwa nicaye rero. No, urayazana, yego, akora iki mama? Agira inka. Shyaka none se kamubaze, hari amavuta ujya ungurira? Yes, hari aho ngurira. Hari ikariso ujya ungurira? Hariho ngurira. Hari pad ungurira? Hariho. None se uba wumva Iki? nabikuye? Pad yagenewe. Kwa kegisi nta n'ikintu uba witayeho nawe rwose se. None se waba unyishyuza gutya nkita gutya? Ako niwe wabihisemo. Mama kabisa, uranyishyuza nta ni serivisi uranyishyuza. Gashoboka se? Ariko mana yanjye we. Ariko bwo wanyishyura kabisa, si byo? Ubundi tukajya turakara, sibyo? Tugomba kumvikana, tukubahana. Ariko imvura igiye kugwa rero, wabibonye? Mbese hari igihe cyayo yikorera. Sinogoshe neza se? Urakoze cyane. Urampemba se? Urampemba gake. Amafaranga naguhaye ntabwo ahagije? Hari ikindi ushaka? Si amafaranga. Hari ikindi ushaka? Nyine. Sinaguhenze. Subiza icyo umpemba se, tugende ngo wibwire ikintu. Ah ah, yaje amafaranga yanjye. None se? Nta kindi nakongera niba ushaka. Okay, ngaho irebe, singukoreye neza ubu, nta nubwo washyiraho na katiku, kandi ujya ahahenze bakakwishyuza menshi. Shyira telefone ku muriro, nimara kujyamo umuriro shyira hariya ku muriro, ndaza ndabireba. None se ko utangiye kwirakaza? Oya, ntabwo ndakaye, ntabwo izi matondezi yanjye. None se? Ni iyanjye. Kanjya kuyibika. Oya, ni iyanjye, ntacyo ujya Reka kubika. mubwire basi yintize. Oya, urajya kogoshesha iki? Haveho shi. Sinshobora Oya. no gukoreraho na bibiri tukaza ku Hehe, nta bibiri. Ngewe umugore wanjye ntabwo ari uruntunzu uzaba tuka zana, ntabwo se wazanye? Si ubwo none se irabibitse hari imaze iki? Buzanye, comeka ya telefone ahubwo ndamuhamagara bakambura. Urahemba, banza ubinyemerere, uramenya ubimbwira neza. Ndaguhemba, ewe ndaguhemba ko ayi aha abagore b'iyi minsi nawe ni ikibazo, ni ukuri. Umuntu ntabwo amenya umwanya we uri karampembura nk'ubu ngubu bino bibiri se, ariko nta kibazo, nta kibazo, nta kibazo. Anyweyemo bibiri nayo kumwe n'inzoga kwa Manuel, icupa ry'ikigora ndarikora.